Nkajya nibona ndi hano ku gatuti ndi gutanga ubuhamya, ariko ntazo ndi kubutangira. Nirirwa mu buhamya ntawe mpambutangira, mbona ndi hano ku gatuti. Ariko ndashima Imana ko yanteguye. Imana ishimwe. Umwana wanjye twagaze tuza gusenga ku cyumweru, ariko nkabona atabifitemo imbaraga. Imana ishimwe. Ariko muri aya mezi ye ya nyuma yakoze imirimo, ndishima. Imana ishimwe. Umutima wanjye waranezerewe, urishima. Imana ishimwe. Yakoze ibintu byihuta, abikorana umwuka w'Imana, biranezeza. Numva ko nishimye, numva ko bingeze ku ndiba y'imitima. None niho namenye nk'impfu zitandukanye. Abantu muri mukuza kumpumuriza mukambwira ngo runaka yarapfuye, ngo runaka bimeze bitya. Nakoreye inventaire y'umuhungu wanjye, gasanga ntacyo wampumuriza, tibihuye, tibihuye kabira ngo rekera, tibihuye. Pasiteri yaratubwirije hariya Aroni, haravuga ngo urupfu ni ikinege, ariko kubera ko ari imfura, ari inyangamugayo, yaraje tubana mu nzu umwaka wose. Ejo bundi yitaba Imana, ko twashoje, yitaba Imana atarwaye, yitaba Imana twari kumwe mu rugo, niwe waryamye mbere tumubona. Bukeye mu gitondo dusanga Bureze yitabye Imana. Amaso yacu yaramubonye, amatwi yacu aramwumva, yahinduriye benshi ku gukiranuka, asoje urugendo arataha. Basaba ko ugomba izo nkeya. Ubw'abakristo bazinjira ijuru, ijuru nifuza, nifuza kuzaba bafatane tuzarima, tuzarimira umukiza, tuzaba bakorana. Uri muri kamera papa. Muheze Imana icyubahiro. Imana ishimwe. Imana ishimwe cyane. Ndashima Imana ko mpagaze aha ndi ku buhamya bw'umwana wanjye Blaise. Imana ishimwe. Ndabanza kubashimira mwe mwatwitabiriye mukaza mu kirori cyacu cy'umwana wacu. Imana ishimwe. Ntabwo biba byateguwe n'umuntu, ariko biba byateguwe n'Imana. Imana ishimwe. Ndashimira Imana buri wese wumvishije inkuru wa munsi akaza akatugeraho. Ndamushimiye, Imana imuhe umugisha. Ndashima ku itorero ryacu rya Betami, Imana ibahe umugisha. Mwatubereye abavandimwe beza, mwatubaye hafi, Imana ibahe umugisha. Ndashimira umuryango wa Bishopu, Imana ibahe umugisha. Ntabwo ari kuwa kane byabaye, umushumba Kanziga nzi ko twabigendanyemo iminsi ukwezi kose andi hafi ari gusengera umuryango wanje. Imana ishimwe. Yasizemo imbaraga aradusengera, mpagaze aha akanzanira igitambaro akakinyororosa. Ndamushimiye ko yumviye Umwuka Wera agakora nk'uko wamubwiye. Imana ishimwe. Amasengesho yakoze umurimo ukomeye, iyo atajya kubikora ntabwo nari kubishobora, ariko Imana imuha umugisha. Twahuriraga hanze akambwira, twahurira aha muri korodoro akambwira. Ndamushimiye, Imana imuha umugisha. Yabikoze neza, tubahamagaye bimaze kutubaho batubaye hafi cyane, ariko kuko twe twari tugiye tuzi ngo birakunda, ariko twabahamagaye n'ibikoresho batugeraho vuba. Imana ibagirire neza. Ndashima ku muryango wa Gasegege, mwatubaye hafi, Imana ibaha umugisha. Ndashima ku muryango nkomokamo wa Kega, Imana ibaha umugisha. Ndashima ku muryango wo kwa ba Muyomba aho nkomoka, Imana ibaha umugisha. Ndashima abantu bose banzi, Imana ibaha umugisha. Ndashima inshuti za Bureze zarakoze, zambaye hafi, kandi muzakomeze mumbere inshuti, Imana ibaha umugisha. Ndashima buri wese watugezeho, Imana ibaha umugisha. Ndashima abana bacu tutari kumwe hano bakoze neza, Imana ibaha umugisha. Ndashima abamanyana yacu bafashe isafari baraza, hari abo twararanye twicaye mu rugo, ndabashimiye, Imana ibaha umugisha. Ndashima n'abavuye kure, Imana ibaha umugisha. Ndashima n'abo tutari kumwe nzi ko bari kudukurikirana, nzi ibyo bakoze, Imana ibaha umugisha. N'abana bacu tutari kumwe, bakuru ba Bureze n'abarumuna ba Bureze, Imana ibaha umugisha. Mwagize neza, ntabwo tuzibagirwa ineza yanyu n'umunsi n'umwe. Iyo Mana yakoze ibyo, yagize neza, Imana ibaha umugisha. Reka njye ku bya Bureze umwana wanjye. Hari ijambo yakundaga ijambo ryo muri Zaburi 90 no kuri 12. Uwaba hafi yaridusomera kuko ryabaga kuri fone ye. Ndabizi ko inshuti ze zose zagiraga telefone ye, yabipostingaga buri gihe. Ngaho hagire uri dusomera Zaburi 90 kuri 12. Iryo jambo ryamubagamo. Sinzi umuntu warivuze ejo, ndabyibuka kuko kenshi ryabaga kuri telefone ye. Ni ukuri yaritunganyije. Habaye ku wa mbere w'icyumweru gishize, ni nacyo cyumweru yarangijemo, aratubwira ngo twari ku meza saa 6, papa wabo ntiyari ahari, aratubwira ngo ko ndabasezera. Turaseka, ndangije ndamusubiza ngo ndamubwira nti se data kura dusezera kurajyahe? Ati ndimo gusanga madamu muri Amerika. Kuko nari nzi uko bimeze, ntabwo byari hafi. Ndamubwira ngo ese ibyo kurabivuga ntaho birahagera ngo kuragenda, icyo ni igipindi uri kudutera. Njye ntabwo nabizanye nk'umuntu ngo numve ko ari aho ari kujya. Ndashima Imana ko yansezeye, Imana ishimwe. Ku wa kabiri hari umwana nari mfite kwa muganga, intekerezo zanjye zinjyana ko nkajya nibona ndi hano ku gatuti ndi gutanga ubuhamya, ariko ntazo ndi kubutangira. Nirirwa mu buhamya ntawe mpambutangira, mbona ndi hano ku gatuti. Ariko ndashima Imana ko yanteguye, Imana ishimwe. Umwana wanjye twageze tuza gusenga ku cyumweru, ariko nkabona atabifitemo imbaraga. Imana ishimwe. Ariko muri aya mezi ye ya nyuma yakoze imirimo, ndishima, Imana ishimwe. Umutima wanjye waranezerewe, urishima, Imana ishimwe. Yakoze ibintu byihuta, abikorana umwuka w'Imana, biranezeza. Numva ko nishimye, numva ko bingeze ku ndiba y'imitima, Imana ishimwe. Aho byageze aho umushumba yari hano, kandi nari nzi ko ari mu masengesho y'icyumweru, Pastor Kanziga abwira papa we, aramubwira ngo Bureze ari mu rugo, aramubwira ngo ari kwa mushikiwe. Aramubwira ngo ugende umubwire ngo ndabona umwuka wera umuriho mwinshi w'Imana, ugende umubwire ngo asenge cyane. Imana ishimwe. Mu by'ukuri papa we nta kindi yambwiye mbere nuko yambwiye. Ndamubwira ngo mushumba ari mu masengesho, arambwira ati sinzi ukuntu ameze. Ndamubwira nti ari mu masengesho, niyo mpamvu wamubonye gutyo. Ngo ambwire gutyo turasenga. Mu by'ukuri narasenze, ndasenga, mpita muhamagara kuko tutwari kumwe, ndabimubwira, arasenga. Hariho n'abandi bari hano, hari undi musore tubana hano mu rusengero, nkamwita ngo ni mukuru we, avuye i Burundi. Ndamubwira ngo mufatikanye na murumuna wawe gusenga, kuko hari icyo mushumba yatubwiye. Imana ishimwe. Barafatikanyije mu masaha 9, igihe cyinshi, iminsi myinshi, amasengesho ya saa 9 bayahuriyeho. Kugeza aho mushiki we Kevin ambwira ati mama Bureza ari mu kunsakuriza. Ndamubwira ngo ese gusakuriza gute? Ati saa 9 aba ari gusenga. Imana ishimwe. Ndamubwira ngo uze umureka asenge. Byaranejeje ku mutima, ndishima cyane. Imana ishimwe. Ngo habe muri iyi minsi terwa n'ubwoba bwo kuryama umuntu ntabyuke. Ndababwira tugiye gusenga ngo tuza twitunganya, kuko ibyo tuba twiriwemo biba ari byinshi, ariko nisoba tuja kuryama tuza twitunganya nitumara dusenge. Imana ishimwe. Ngeze aho ndababwira ngo ibyo twasengeraga tube tubiretse, dusengere ubugingo. Imana ishimwe. Ndashima kuko Imana iza yumva, ndashima kuko Imana iza yita ku byo twayibwiye. Imana ishimwe. Umwana wanjye ajya gusenga mu minsi na mushiki we Kevina, njya gusenga ahantu kure, ndababwira ntayo mafaranga iyo muyafashisha abakene, ariko nibyo bari bagiye gukurayo. Atasha arambwira, ubwo ari mu rugo arambwira turabizi, yanyitaga mukecuru ntabwo yigeze anyita mama. Atuzi ko bambwiye ko nuri indege vuba yihuta. Imana ishimwe. Ndamubwira ngo ariko wewe ibyo bakubwira twe ntabwo twarozaga ko ari ugutaha, mu by'ukuri arozaga ko ari ugusanga umudamu, kandi njye uko nari mbizi byari kure. Ariko arambwira ngo bambwiye ngo nuri indege vuba byihuse. Imana ishimwe. Arongera agenda ahandi ku gisozi, ahandi yageze aja ku gisozi, araza arabimbwira, arambwira ati mukecuru, ati ziko bambwiye ko nuri indege vuba byihuta, ati ngiye gusiga Kevin. Amubwira ngo ntabwo uzamusiga, ariko mu by'ukuri ntabwo nabikuruye ngo mbizane ko ari ahari kujya. Ariko ndashima Imana kuko ibyo byose yabiteguye, yabishyize mu mwanya wabyo, ibyo umuntu atatekereza. Ndamushimiye. Imana ishimwe. Muri ubwo bubyutse yari afite, kandi yari umwana witonda uvuga amagambo make, mbona atangiye kuzamuka hano aririmba. Yageze yitonda bihagije, biranezeza. Ndababwira nese ko twageze tujyana nawe, hari igihe twagiye ku musozi wa Masoro batarawufunga, tujyana gutarama nawe kutwirirwayo, nzagira irungu. Ariko ndibuka twaratambagiye twembi. Ageze aho aricara, nanjye ndicara, dushira Imana ibyifuzo imbere twari twajyanye. Papa we yaratujyanye ngo ajye kuhatugeza, arakomeza mu kazi, turagenda. Ndababwira mu ijoro, ndababwira ngo ko bafunze Masoro twari kuzajyayo twese n'abashiki be. Ngeze aho ndavuga ngo hano haba icyumba cyiza, muzareke tuze tuhirigwe. Ariko ntago nari mbizi, ntago twabigezeho kuko byanjemo vuba, ariko arangije tutabigezeho. Imana ishimwe. Ndashima Imana ko ari uku yabibonye, ko ari umuteguro w'Imana. Njye ku mutima wanjye nari mfite ikintu kiremereye, umwana utagwaye biraremereye, ngo mugaragure ngo uvuge ngo twari kugerageza tukamuvuza, tukiyambaza n'abavandimwe, tukiyambaza n'inshuti, ariko ntabwo byakunze. Numva ndemerewe ku mutima. Ariko kuwa gatanu ijambo ry'ihumure ryaraje, Pastor Alex Imana imuhe umugisha, ntabwo nabimubwiye ariko yambwiye uko umutima wanje watekereje nicaye mu gisharagati. Imana ishimwe. Umutima wanjye warambwiye mu gahinda nari mfite mbabaye, ndavuga ngo wa Mana we, wanyeretse ikimenyetso cy'umwana wanjye ahari. Nta muntu nabibwiye, ni umutima wanjye n'Imana nari nsabye. Mu masaha ya saa mbiri, nimba ari saa mbiri saa tatu, mbona Pastor Alex araje arambwira ngo wasabye ikimenyetso reka nkiguhe. Imana ishimwe, yarakimbwiye. Niyo mpamvu nkomeye, niyo mpamvu nshikamye, nuko Imana yumvishe uko nayisabye ikabinsubiza, irampumuriza kuko numvaga umutima uremereye, ariko mu by'ukuri nahise mpumurika ku mutima. Ni umubiri gusa ni intege nke, ariko umutima wanjye urakomeye. Imana ishimwe. Ndashima muri iki gitondo cyiza Imana yatugiriye neza, kandi ibyo yambwiye, hariho musaza wanjye utari hano, ni pasiteri, nawe yarabimbwiye. Yarampamagaye arambwira ngo ibyo yabonye numva bihuye n'ibyo pastor yambwiye. Ndashima Imana kuko ari umuhanga, ndashima Imana kuko igitegura, ndashima Imana kuko yagiriye umwana neza. Imana ishimwe. Nta kindi tuzadusengera ukuye kuzabona ijuru. Ndashima Imana kuko umwana wanje abonye ijuru. Kandi hari igihe umuntu utekereza ngo bizagenda gute, ariko turi kumwe n'Imana. Imana ishimwe kuko ariyo mugenga w'ibihe. Iyo ndirimbo nari nyimazemo nk'ukwezi kose nyiririmba, ariko ntazi igisubizo cyayo. Ndashima Imana ko muri iki gitondo cyangwa igitondo cyo kuwa kane nabonye iby'Imana yakoze. Imana ishimwe. Ndashima Imana Gorori yanyakiririye umwana, aranamubwiye ngo ese koko rari bandika bagasaba wowe bigenda gute ko wahise wihuta ukajya muri korari? Aransubiza ngo nari umukristo, ntabwo nari umupagani, niyo mpamvu batamfashe igihe cyo kunyiga. Imana ishimwe. Ndabashimira mwese mwagize neza, Imana ibahe umugisha. Neza. Kubatanze amazina yanjye nitwa Nadine Uwineza, ndi imfura yo muri uyu muryango. Blaise niwe twakurikiranaga. Ndi imfura yo muri uyu muryango. Ndubatse, ndi umubyeyi. So ntabwo ndi bubatindire. Ndashimira ababyeyi mbere na mbere ko babaye ababyeyi, bagakora inshingano zabo nk'uko bagombaga kuzikora. Twaraganiriye n'abavandimwe, twanzura ko ntacyo tubashinja, kubera ko nibaza ko na Blaise ntacyo ubu ntacyo ari kubashinja, kubera ko mwamubereye uko mwagombaga kumubera. Hari igihe nyine mujya mubana hakaba hari icyo washinja ababyeyi bawe, ariko ntacyo tubashinja. Na Blaise nizera ko ntacyo abashinja. Mwarakoze kuba ababyeyi. Mzee niwe yajyaga akunda kumbwira ngo arankunda, akanyirahira, akangatira: "Wowe mbona udaha agaciro ukuntu ukunda, uzabimenya umunsi uzabyara umwana wawe." None naramubyaye nyine, niwe nkunze cyane. Ubwo nawe ntari ndabumva ukuntu bameze kundusha, cyangwa se no kurusha abavandimwe, cyangwa se n'undi uwo ari we wese uri hano. Ikindi ndashimira inshuti zose zadutabaye, yaba ari inshuti z'ababyeyi bacu aho twabanye Kacyiru. Nabonye abantu benshi batandukanye, abo ntari mperuka, abo ntatekerezaga ko nabona. Mwaradutabaye, mwarakoze. Ubwo ababyeyi, inshuti ku ruhande, mwese turabashimiye. Inshuti z'abavandimwe banjye ndabashimiye, ni batoya, nabonaga utwana dutoya nkavuga: "Mwaje se muratuzi?" So turabashimiye aho muri mwese. N'inshuti zanjye n'inshuti za Blaise zaraduhamagaye, ziradusura, mwagize neza. Ndashimira na Betty, ntabwo ahari, umugore we. Njye nta nubwo muzi, kubera ko sinigeze mbasha kuba ku bukwe bwabo. Ni mwiza, nta muntu, nta mukobwa basa mu ba muzehe, umukobwa mwiza. Najyaga niyo si umukobwa akundira iki Blaise iyo umuntu ari uwanyaha, ariko na Blaise we yari mwiza, ariko najyaga nibaza ikintu yamukundiye, nkababaza: "Se Betty bimeze bite kuko akunda Blaise cyane, bimeze bite?" Njye nanarwanaga mvuga ati: "Muracyari bato, nta byo gushaka." Simbona impamvu nyine n'imwe ituma amukunda gutyo. So Betty, aho uri hose ndagushimiye. Ntabwo twabashije kubonana cyangwa se kubana, ariko mu izina ry'umuryango turagushimiye ko wadukundiye musaza wacu, ntacyo umuciye, nta kintu ugendeyeho. Nawe ubishimirwe aho uri. Hama tudashimira na communauté tubana aho dutuye mu Budage. Mwarakoze kudutabara, mwarakoze kuza kubana natwe aho wenda twari twenyine, mwagize neza. Hama rero ntago mvuga byinshi, kubera ko Blaise ngewe turushana amezi. Numva bavuga ngo ni amezi y'inda niyo turushana. Ngewe muzi mu buto, kubera ko niwe twakuranye tungana. Abangaba bo bose ndabibuka igihe bavutse, ariko we sinabyibuka kuko twaranganaga mu by'ukuri mu buto bwacu ho gatoya. N'igihe bamujyanye ku ishuri Kacyiru ahantu twabaga, ngenda byibuka ko namwerekeje ku ishuri, niba ari mama, sinzi umo twagiye kumwandikisha. Yaritondaga ukuntu abandi babivuze niko Blaise yaritondaga, nta magambo menshi, yabaga ameze nk'intama murimo gushorera. Ntabwo yaburanaga, ntiyagishaga impaka, ntiyatonganaga. Ndabyibuka icyo gihe nyine tumujyanye ku ishuri muri primaire, ngewe sinize maternelle, mpita nsa nk'umusizi. Izindi twabanyemo byari ibyo kurwana. Niwe muntu nzi twarwanye turi abana, niwe muntu nzi nyine baturyamishaga bya bindi abana amahimba yose bagira, guca mu idirishya, ninjye abaga undi kumushuka, ibyo kuryama ngo mukabyuka mwibyiringira amaso ngo murabyutse, ninjye wabaga ubimushuka. Ariko nyine niwe mbese utwo tuntu twose twadukoranye. Shaho mukubita akiri mutoya, ninjye wamuharariraga, bivuga hejuru. Nyine yaritondaga bikabije pe. Si umwana ni muzima, yari imfura, adakunda abantu bashwana, adakunda kumva nyine abantu bari mu ntonganya. Ninjye wahoraga mucaho mukubita. Amaze nko gukuraho bukeya, ndabyibuka rimwe muzehe na mukecuru baratubwiye ngo: "Ngaho rero nimujye hariya murwane, unesha undi amwubahe." Yari amaze nyine kuba umuhungu, ariko akanyubahira aho, ariko nari mukuru we. Turarwana, turarwana, arankubita. Ariko nyine nyine ntiyabigendeyeho, wenda aguma kubigenderaho ntiyari kunyubaha, ariko nyine yabigendeyeho, sinzi niba babyibuka, nyine arakomeza aranyubaha kandi nyine yanesheje. Ubwo byanzuwe nyine ko ari we wanesheje, ubwo nyine ntazongera kuzaza amubangamira. Ariko nyine arakomeza aranyubaha. Hari undi murwano umwe mutoya nibuka twararwanye, hari imbabura ku ruhande, arangije nyine niyo yabaga yumva namurambiye, si uyu mukobwa ndakomeza ndwane nawe, ayitera umugeri amakara arameneka, arangije ansunikamo hano munsi y'ikirenge ngira inkovu. Ubwo ngewe mbarusha ko mfite agakovu ka Blaise. Ubwo nyine ntako nakonda gafite, wenda ntituzajya dubwira inkuru abatoya, wenda nzajya mbabwira ati dore umu oncle wawe ni uku nguku yigeze kungira. Hama ibyo navuga ni byinshi kuri Blaise pe, ariko kimwe cyo mu kwanzura, Blaise yaritondaga mu busore bwe tubyiruka. Sinzi wenda papa wenda we niba hari aho batonganiye tudahari, ariko sinigeze mbona Blaise atongana n'umuntu ngo bari guharira ku magambo, ngo murashwanye. Mu buzima sinigeze mbibona. Ya ndavuga ngo ni imyaka, ni imyaka, ariko haba harimo n'amahitamo y'umuntu yo kwakitinga ukuntu abishaka. We rero muri kamere sinigeze mubona atongana mu busore bwe, kuvuga ngo arimo arahangana, ngo yarubahaga. Blaise yitonda, Blaise aharanira kubana n'abantu bose amahoro. Nk'iyo twabaga turi gushwana nyine nk'abavandimwe, ibyo bintu byaramujenaga akababuza, yabonamo umunaniye akigendera nyine akabihorera. Hari n'abantu batekerezaga wenda ngo so nuko ni Blaise, ni icyo ngicyo, yari umunyamahoro aharanira kubana n'abantu bose amahoro. Blaise ari inyangamugayo mu by'ukuri. Icyo namwifuriza, Uwiteka Imana yonyine niyo yihariye ubushobozi bwo kumutuza heza. Ibyo twavuga, ibyo twamwifuriza nk'abantu, yewe yenda n'iyo mirimo wenda ntabwo ihagije imbere y'Uwiteka we, bitewe n'ukuntu yera. Imirimo ntigi se wakorera Imana ikaguha ubwami bwayo? Nta kintu wayikorera. Gutura, kubuhereza mu kwizera kwanjye, numva ko nta kintu waha Imana ngo were iguhe ubwami bwayo. Icyo nyisaba nyine, yo yonyine yihariye ubwiza, yo yonyine nyiribambe, yo yonyine ishobora guhereza umuntu ibyiza nta kimuciye, imurebe imutuze heza, kuko ariyo yonyine ibifitiye ubushobozi. Murakoze. Yesu ashimwe. Njyewe ndakomeye, kandi niyo ndakomera ntako nari kugira, niyo mpamvu nahisemo gukomera kuko ariko kurengeye. Njye mwabonye nsirimba hano, nibutse ko ubushize nariko nsirimba hano kandi mu bukwe bw'uyu mwana waje, ndagira ngo nsirimbye kabiri. Navuze ngo se noneho mu rupfu nobuzwa n'iki gusirimba? Birabujijwe ba? Icyo cyatumye nsirimba rero, mwese muri hano kubera impamvu muzi, mwaje kudutabara ko nabuze umwana wanjye, mu yandi magambo nabuze umugabo. Uyu Burezi yari umugabo tubana. Rero bavuze ibimuranga, ni nawe tuvuga, nta kindi tuvuga. Nabaye bashima dushima si cyo cyatuzanye, twazanye kuvuga uyu muntu tukagenda tukamushingura. Bureze yari inyangamugayo, Bureze yari imfura, Bureze yari itonda. Kugira ngo ibyo mubyemere, nuko twari tugiranye umwaka tubana, ari umugabo ufite akazi ukora mu makampani hirya no hino, yari umugabo ufite umugore we muri Amerika. Abanyamerika aba bafite ntimukomeye, Abanyamerika tuzi ko bagira amafaranga. Icyongeyeho yari umugabo we ufite inzu yiwe muri Kigali. Bivuge ngo nta mpamvu nari kubana na Blaise, ariko kubera ko ari imfura, ari inyangamugayo, yaraje tubana mu nzu umwaka wose. Ejo bundi yitaba Imana, ko twashoje, yitaba Imana atarwaye, yitaba Imana twari kumwe mu rugo, niwe waryamye mbere tumubona. Bukeye mu gitondo dusanga Blaise yitabye Imana. Shishe wenda si ngombwa gusubiramo, twaramwirukankanye cyane tugeze Masaka, abaganga baravuga ngo basuzumye dusigaye hanze, baraza ngo. Umuntu yishwe na stroke, ati: "Nimuze murebe hano hari imitsi yaturitse, hari akabyimba." Njye naragiye nanjye ndakareba, abandi barambwira bo ngo bari bakabonye. Nibaza icyo umwana yatekereje, nibaza ibibazo yari afite, ndabibura, ariko nza kubona ko ari urupfu. Rero njyewe nari narateguye abantu banje ku rupfu. Reka ntimwabona barira, nabateguye muri COVID. COVID yarabaye, abantu bose baguma mu ngo, sibyo? Njyewe nibwo nagize amahirwe yo kwicarana n'abana, kuko kenshi mbashugurika, ni umuntu wibera kwishakira amafaranga, ntumbaze ibindi. Noneho nanjye mbana n'abana, dutangira gukina amakarita. Ese abantu bagira igihe cyo kubana n'abana ni ukubaza bamera. Noneho ndarubanda ndababwira ati: "Ese umuntu apfuye muzamumuririra kubera iki?" Ati: "Ese ntidutoririre uwapfuye? Ese muzamurira umuntu ko yapfuye? Ntimuzi ko tubana n'urupfu? Ese urupfu singira ngo tubana narwo kandi rugomba kutwica? Ese none muzamurira iki umuntu ko yapfuye? Ahubwo ntimurizwe n'uko urupfu rutubamo ntirutwice. Igitangaje ni uko urupfu tubana narwo ntirutwice. Ntimuzongere, siko nakubwiye ke, ntimuzongere kurira ngo urupfu rwishe umuntu, kuko tubana narwo no kuba tutarapfa, ahubwo rutugezereza buhoro." Narabateguye, nta kibazo bafite. Rero icyo ngira ngo mbabwire, uyu Bureze sere bavuze ngo nitwibagirwa bimwe tuze kurekera, turanarekera nyine. Njye nasanze urupfu rwiwe ni ntirusanzwe. Abarokore muza muvuga ngo ibyaha ngo biraresha, ngo birangana, ngo abibye inshinge, ngo abatuka, byose ngo biraresha. Twe abanyamategeko ibyaha ntibiresha. Ntiwambura ngo watemye umuntu n'uwibye ngo tubahana kimwe, ko ndabona abanyamategeko baraha, tubahana ugutandukanye. None niho namenye nk'impfu zitandukanye. Abantu muri mu kuza kumpumuriza mukambwira ngo runaka yarapfuye, ngo runaka bimeze bitya. Nakoreye inventaire y'umuhungu wanjye, ngasanga ntacyo wampumuriza, tibihuye, tibihuye kabira ngo rekera, ntibihuye. Pasiteri yaratubwirije hariya Aroni, haravuga ngo urupfu ni ikinege, urupfu nico kinege, ibindi by'ibinege mugende mubireke, urupfu ni ikinege. Nabwiye abantu baba bampumuriza bakambwira ngo ninkomere, ngo nihangane. Nababwiye ngo sinokomera, ndihangana se mbone Bureze? Ndakomera se mubone? Icyo nabahitiyemo, nababwiye ngo nimumbwire ngo komera ubane n'iki kibazo, ahubwo umenye kukijera, menye gestion yo kujera kino kibazo. Nintakijera ndahura n'ibindi. Njye nakiriye kujera kino kibazo, kuko nzahorana naco, nzahorana naco pe. Nabashe kukijera. Ndavuga ibintu, ikintu cambabaje n'ikintu cashimishije. Nababajwe nuko umwana wanje yapfuye atarwaye ngo muvuze. Ukuri kw'Imana nari kumuvuza. Narababwiye ngo mfite n'abakwe n'umukazana waje, twari kuvuza uno mwana. Ngiye nkumva iyo arwara nkamuvuza, nanjye ari gukira nk'abandi baza barwara bagakira. Icyo cyari icyizere, kuko njyewe norwaza nkavuza sinkirishe, nanjye ari gukira. Kandi yanagenda nyine nkagenda mu murongo w'abandi bagwajije, ariko nsanga yapfuye, narababaye. Ariko icyashimishije, uyu mwana yahoraga, twebwe iwacu twigirira ubukirisitu bucecetse. Muzehe Masomo ntari hano, ndagira ngo nawe ntiwigeze usirimba. Tugira ubukirisitu butuje. Uyu mwana waje nawe yagiraga ubukirisitu butuje. Bukeye barambwira, yari yaragiye kwa mushiki wiwe, barambwira ngo Bureze asigaye aja ngo muri Bible study. Ese Bible study ni ibiki da? Ati: "Ni ibintu bibanza mbere mu materaniro." Ati: "Asigaye abijamo." Birakomeye. Bukeye barambwira ati asigaye asirimba. Bureze akaja ku gatuti. Iwacu tuza tuja ku gatuti, turabaturika ba kera. Ese we yagiye ku gatuti? Bureze ndavuga ngo nzaza kureba ko azaza hano. Batangira kunsedigira utu audio twe. Hari indirimbo azarimba ngo inzira y'ukuri ni ukwizera, bayigiraga akagira gutya gusa akiruka. Ndavuga ngo nzaza kureba Bureze. Yatangiye mu kwezi kwa kabiri, mu abantu mwe, ukwa gatatu, kwa kane. Muri izo nshuro naraje hano, kuko ubundi narazaga akakicarira hariya iwa data hariya, ari gucunga ngo adutware dutashe. Arasirimba, arasirimba, natize ndashoshe. Noneho bigeraho agura inzogera, ifirimbi, akayivuza. Ndavuga ati none ndaja kureba uko ayivuza. Yicara hariya, nanjye baza bashira hariya mu bapasitori, ndi umunyamategeko w'aha ngaha, baza banyubaha bakanshira hariya. Njyewe nkagira ngo uwacu aragira isoni ntaje ku gatuti nko mpari, kubera ko niriranga nawe umunsi yose y'ubuzima bwe, tukabana, tuza dutahana, ntaza ataha bwije, rero nabimutoje. Iwacu noneho ntasirimba mpari, ntavuze iriya nzogera, ariko ndababwiye ngo yarayivugije mwana umwe, yarasirimbye mwa bagabo mwe. Noneho musangira kubwira abacu mwebwega mwari mutangiye muvuga ngo ese ngo araja muri korali, bamucaga intege bamwe hano. Ndavuga nti mugasubire kumuvuga, mumureke kugeza yitavye Imana. Ico nticyashimishije. Ikindi cyashimishije, ngiye gusoza, nuko namushingiye akiri mutarankundira, namushingiye akiri mutarankundira. Imbara namushingiye ndagira ngo agifite 14, nakubita bikanga, ngongera amahirwe abakobwa banje batangira gushakwa ari bato. Uwa mbere Nadine aragenda, uwa kabiri Kevin aragenda, batangira kuja kubaza uwundi ngo ni Bezape. Mbwira Bureze nti kurabona ukuntu wewe utari tayari. Arambwira ati kubeza kugira ngo asige hano noneho nawe ndashaka. Niyo nzira naboneyemo Bureze ko ashaka, kuko abacu muno tubana barandwanyaga cyane. No mukobwa wanje wo mu Budage ari hehe we ngo nindeke mu mwana wanje ngo ajoyinga ubuzima, kibaza ubwo buzima haya joyingamo nkabubura. Yarandwanyije, yarandwanyije bitabaho, yarandwanyije pe. Ariko shima Imana ko byaje gukunda, ndamushingira. Ngiye gushimira abantu kugira ngo ngere kubagorora no kumukazana waje. Ngewe ndashimira abantu mbihanganisha, bihanganisha madamu we yakundaga umwana wiwe, arahora aratumenyesha twese ko amukunda, abandi nyine bagasigara barwaza batyo, tukamenya ko ari Bureze ukundwa muri iyo nzu. Ngewe ngira ngo napfa arapfa, none naje kumureba ahari, ese wapfuye? Atoya. Urapfa? Oya. Hagurukaga ukoga wananiwe. Ndamwihangashije ko yakomeye. Nihangayishije mama, uyu ni mama Magadare, uyu ni mama, n'aba bandi bose mwamubona n'abana be. Twe yatubyaye turi barindwi, ariko tuba mu bihugu 7, ariko iyo bari bose baraje. Nimwihangane, nihanganishe bari umunabi. Impamvu mvuze bano bakuru baje mbere, nibo twabanye mutarabaho, kuko nibo bakuru. Namwe ndabihanganishije. Nihanganishije kwa data bukwe, mabukwe sinzi ahari, tiyo haguruka ngo bamubone, haguruka mukecuru. Njyewe ngira ba data bukwe bankunda, uko ni ukuri kwa Yesu. Azaza mu birori by'abana banje, akaza mu biriyo. Ndagushimira ko wantabaye, ndagushimiye ko wantabaye Magatare. Shimiye abega ko muza mumba hafi, kandi ndabihanganishije ngo mukomere. Twe tuba tumwita Magadarena, niko twarezwe. Nuko twebwe ntitugira abe n'uyu mukwe wanje n'uyu mukazana wanje n'umuhungu, bo ntibazaga bitana chéri, umwe ni mu izina rye Burezi Beti. Uwo muco niko twari tumeze. Shima Imana bega ko bafashije, shima Imana ko bantabaye, shimiye itorero rya Betani, shimiye abakwe banje. Abakwe banje reka mbashimire mu bantu banteye inkunga. Ndahera kuri mushiki wanje uri muri Canada, we ni umuntu wabaye i Burundi. Napfuye kumubwira nk'umwana wanje yapfuye, bari abantu bo muri Amerika yeme na hariya baza bashaka kudusuzugura kutagira amafaranga, tugende tuzabiyame tugira amafaranga. Bariko bahita bambwira ibo akavuga ikirundi ngo ntugire ikibazo, ngo ndarungika amahera, ngo ndarungika amahera. Ese ikibazo mfite ubu déjà ni amahera. Uwo mushiki wanje ampa amahera, ampa amahera, Imana imufashe muto. Abakwe banje bampa amahera, abantu baraha mumpa amahera, ndabashimira. Ndashimira abantu b'abagorora, ndabaza mbashimire kugira ngo ngire umwihariko wo mu kazana wanje. Abagorora ni abantu bo mu Rurambo, sinari mbazi. Umuhungu wanje ari igitangaza cyo kumpuza n'abanyarurambo. Njye ni umuntu wo kubibogobogo k'umurimo ikabera, kugira ngo mpure n'abanyarurambo byari bigoye. Umuhungu wanje aja gushaka mu bantu bo mu Rurambo, nta muntu n'umwe nari nzi, ukuri kw'Imana. Nkabateshisha wewe uja gushaka umuntu, nta muntu n'umwe nzi. Tuza kumenyana nabo, bampa umwana wabo mwiza. Imana ibaha umugisha, kandi ndabihanganishije. Nabwiye manyana yaje se ntari hano, umugabo n'umugore nibahaguruke mwabone, ni abantu bato ndabaruta, ntahari mudamu we. Imana ibafashe, mwari mwarampaye umwana wanyu kandi mukomere. Nababwiye ngo nibo ba mbere bafushije umukwe wa mbere, ni igitangaza. Umwana wa mbere w'umukobwa ufite umukwe uriya nushaka wicare, wavuganaga na Burezi, ukamuhamagara turi kumwe mu modoka iminsi yose. Nyirabukwe yambwiye ngo ejo bundi yarimo amubwira ngo bazaja muri Amerika ngo babane mu nzu. Muranubishije, nibihangane rero, ndihanganisha umukazana waje. Mureke mbabwire, njyewe nagize umukazana mukereye ngo amare kuhagera, sinamufata nk'umukazana. Hari baramubaje, ari abarukundwa bazaga bamara gusezanirirwa ni postinga n'umukazana. Ti nimwe muzamubimenya ko ari we, jewe sibyo. Nzana umwana mwiza w'umugorora, ndamwihanganisha ngo ashike akunda umuhungu wanjye. Bo bakoze fiançailles y'imyaka 3, kimwumva ngo bikomeye, baraza kubana. Ikibereka ngo bari bakundana mu abantu, bo bakundanaga urukundo rwa ba data natwe. Umwe yazaga ahamagara, njyewe namwitaga uwo mukazana wanje nk'umwana mukuru, nta zina narizi. Abandi bato bose, kuko izina rye yitwaga Beatrice, ariko Bureze yaje kumuhamagara akamwita B, niryo zina turatwe twatumuhamagara ngo B. Nababaza ndetse Bureze karavugana nande? Kuko karavugana na B, twese dufata B, niryo zina ryari ryiwe. Yari umwana mwiza mutoya, yabanye n'umugabo wiwe, yihangane akomere, ari muri Amerika, Imana izakora ukwayo. Hari abantu bafashije hano mu kiriyo, komite yateguye ikiriyo iri hehe? Iyobowe na Nkomezi na Tarasisi, nawe kabaguruka komite yonyine yafashije, na ba David n'abandi. Bari abantu, ni abantu b'abagabo. Nkome, uri umugabo, uriya ni umugabo, turavukana, kankunda nkamukunda, nzamukorera kankorera. David ni umuyobozi wacu. Tarasisi we ni umudahurwa, ntiduhuye, ariko yakoze igitangaza mu kiriyo canje. Tarasi, uri umugabo, ndagushimiye. Reka soze mvuga itorero rya Betami. Betami ni ikanisa riteye ubwoba, nimba ari uko riyobowe n'umumama uri tayari cyane. Ni ukuri n'itorero, muzaze muze musengera hano, baradufashije. Soza umugabo wiwe Mutabazi, se ntari hano, sinzi, yarambwiye ari hanze, yambaye amafaranga mu bantu. Njyewe na Mutabazi narababwiye ngo twari kuvuza uwo mwana waje babiri, nta rubuga rugiyeho. Mutabazi ngo bipfe, nawe yabaye nk'abanyamerika, ati se ngo bari iki, turampa amafaranga se, wumva ngahe sikurambariza ngahe, wumva ibibazo ndimwe kimpa 2000 by'idolari, harabisingiriza ko nukuri kw'abakristo. Name ntangira gukomera n'amafaranga ko nyabonye, ariko nibuka no mu bukwe bwiwe yambaye 1000 ngo mu nka zibiri ntazimusabye. Uriya mugabo n'umuntu w'umugabo, harabugira n'amafaranga ntibayakoreshe, cyakora nanjye nzayakoresha, ntiboreka kuyamba. Mureke dusoze ibyo nibagiwe, bamushenge muzamumba hafi, titugiraga icyumweru. Dore data wacu yavuye muri Amerika, tiwantabaye tusanze nkomeye, ndakomeye cyane. Imana ibahumugishe. Mama. Haleluya! Jewe ndabanza nshimira Imana ko yangiriye neza. Jewe nari ntuye iriya muri Kenya. Ku bukwe bw'umwana nananiwe kuza, ndavuga ngo sinobasha guca muri iyi nzira, ariko iby'ukuri bambwiye uyu mwana namavuga ngo Mana uzangirire neza. Ariko kuba Imana yarandongoye mu rugenzi ikambonera ibyangombwa nkaza ngashika hano, nshimiye Imana. Yesu ashimwe ko naje mbaye ku birori byiwe. Ikindi cya kabiri, hariho umuririmbyi umwe wavuze ngo imibereho y'umuntu ngo ni ibanga rikomeye, ngo uze umenye iby'imyaka ishize ntuze umenye iz'abejo. Iby'ukuri mu rugo rwacu ntabwo twari tuzi kuko Bureza ariwe warukurwamo, kandi twarikanze bikomeye, turikanga, ariko imitima yacu irakomera. Umutima wanje wamumbwira ngo ese nkama mbona ko Bureza azahwana na nyina, niko nari mpaye namavuga, nkamavuga ngo Bureza aracikana na nyina acikane. Ariko nshitse hano mu rugo Ngo mbarebe mbona barakomeye, naje ndakomera. Bantu b'Imana, urupfu rw'uyu mwana rwaranejeje. Jewe nashimiye Imana gusa ko Imana yaduhaye ikiriyo ciza, ikiriyo c'abakirisitu. Iby'ukuri ikiriyo c'umupagani kiza gitera isoni, mukaza mubura uko muvuga. Ariko uyu mwana wateguje, Imana yamutegurije urugenzi rwiwe, tukabona ikiriyo ciza, ikiriyo c'abakirisitu, ikiriyo tubona amagambo tuvuga. Burezi twari tumufite, dufite amajambere menshi kuri we. Burezi ni umwana wakundaga abantu bose bose uko bangana, cyane cyane jewe. Yarampamagaye amaze gukora ubukwe, anyoherereza ihuzu ya Gana, arambwira ngo ngo iyo huzu ngo uyambare, ngo ariko witeguye amasiperi menshi, ngo kango nabaye umugabo. Nazaga mwinginga ngo shaka dayi, shaka ntacu ubuze. Umuntu azayanga gushaka wayivuga ngo sinzoshobora urugo, wowe ntacu ubuze, ibintu byose urabifite, ariko shaka ushake mube abagabo babiri, utangire uzare abandi bana, mugire abana mu muryango namwe. Kamwinginga akavuga ngo nduriho nduriho, ngatonganya na se, kamubwira nti mwebwe mutashigikiye umwana ngo ashake. Ariko jewe ntura nkunda gushingira abana bakiri bato. Nshimiye Imana ko yashatse, ngo bambwire bati Burezi yemeye gushaka. Tubona yagize ibirori byiwe, biratunezeza, turanezerwa rwose ko yagize ibirori. Ariko ejo bundi habaye, jewe naravuze ngo niki nkuba yakubise mwawe, kuvuga ngo twebwe tutigeze twumva batubwira bati Burezi yarwaye, ahubwo natwe abone umuntu uza kumureba. Muri ico gitondo batubwiye ngo Burezi ararangije. Simbizi, sinzi kuko twabaye, ntawo kumenya n'Imana ikuzi, kandi Imana izikomeza imitima y'abantu, niyo yatugiriye neza. Shimiye Imana kuri iki kiriyo ca Burezi camereye neza rwose. Narebye abantu ukuntu bangana, ndavuga ngo ndeba ubunini bw'umuntu, ndeba ubugari bw'umuntu, ndavuga ngo rego Burezi yarangana atya, kuvuga ngo akumanye imitwe n'imitari ingana gutya. Yemwe shimiye Imana ko mwatwitabye, shimiye Imana ko mwitabye iki kiriyo, shimiye Imana ko Imana yabagiriye neza natwe ikatugirira neza. Ni ukuri ikiriyo c'umupagani umuntu azabura ahareba, ariko shimiye Imana ko yaduteguriye umwana, imugirira neza, natwe iduteguriza ikiriyo ciza. Shimiye Imana, Imana yatugiriye neza twebwe twese twari tumutezemo ibintu twese, uhereye ku bana banje bato twari turangamiye twese. Burezi kujya wa mushiki base yavuze ejo, Burezi yaravuze ngo aho kuvuga ngo abantu baze baguma basaba ifaranga, ngo nimureke tumaze kuba benshi ngo tube tugira ikigega. Iryo jambo riranezeza, ndavuga ngo kera abaye umugabo. Umuntu utekereje iryo jambo akarivuga ngo kera abaye umugabo. Nshimiye Imana ko yabaye umugabo, akaba umugabo w'Imana, Imana ikamujana ari umwana mwiza, kandi ikamujana ari uwera w'Imana. Imana ishimwe, Imana ishimwe yakoze ibi bintu, ndayishimiye. Imana imuheze iruhukiro ryiza. Amen. Amen.